uriya abahutu baritatsa ibiriho bibabaho cyangwa ibyababayeho by'ubuhunzi n'ibindi numva bitatsamo ni ingaruka z'ibyo biyemereye kuko gihari abo twavuganaga akavuga ati shati nibigira icyo bitanga bizagira icyo nzabibazwa nande se ko twabamazeho bavugaga yuko inkotanyi n'abatutsi bari mu gihugu b'ibyitso ngo bafite umugambi wo kumara abahutu hari ikibazo njya mbaza uyu munsi ko inkotanyi zatsinze abahutu bagatsindwa uyu munsi inkotanyi zabuze imbaraga zo kubamara ko zitakoze bya bindi noneho bavugaga icyo rero ni urabona buryo aho abantu bateraniye bitoramo umukuru byonyine icyizere abantu baba baguhaye abantu barenga 2300 bakagutoranya bati ni wowe utuyobora urumva burya iyo ubahemukiye ukagira ukabagambanira burya imana ntabwo yakurengera imana ntabwo yakubabarira hari umuhungu umwe wazanye grenade tamuzi ejo bundi nongeye kumwibuka amenya amakuru baracyari ikibingo cyo kwa cyamwije arahari yazanye grenade arayitanga umwanya w'ibibazo rero nicyo nshaka kuvuga yabajije ikibazo giteye gitya yaravuze ngo ko mutubwira ko mutera byaturutse kurwanya igisirikare cy'ubwoko bumwe mwese mukaba muri ubwoko bumwe muri abatutsi mwakosoye iki narinda aho ngaho narimbara ubwo imitima yahise ituvamo musatsi tworoseka umuntu wazanye grenade umuntu ubajije icyo kibazo ntaduteje ikibazo umukuru w'abasirikare wari bari bari aho ngaho yamubwiye ati rero icyo uvuze nicyo uyu munsi turi abatutsi kuko tumaze imyaka ine mu ishyamba turwana ubu ntiturahembwa uyu munsi rero ntabwo twafata umuntu wari wiberaga mu buzima bwe bwiza ngo tumuhe imbunda ajye mu kazi yajya kuyibisha akiyemba ntiturabona uburyo bwo guhemba aho rero aramubwira ati rindira ibintu bimara kujya mu buryo umusake gusa ntibakirimo imbago yari amaze kwica ufite ubumuga sinamubonye yewe n'uwo muntu ntabwo yambonye nari nicaye ndeba hepfo aturuka hirya mu Masaka numva ahamagara abantu ntarebaga aravuga ngo ndamurangije ngo nsanze yari yicaye mu Masaka abakurikiye Enjoy ya Africa TV turabasuhuza tunabaha ikaze mu nkuru mpamo y'uyu munsi uyu munsi turi ku itariki 16 umwaka ni 2024 ukwezi ni ugushyingo imbere yanyu murahabona umutumirwa abatumirwa narimenyere kwakira umutumirwa umwe niyo mpamvu uvuze umutumirwa ariko ubu ni abatumirwa ni babiri ni abantu bakoze ibintu byiza mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu kanya turaza kubaha umwanya urambuye mu bamenye ariko nk'uko bisanzwe turashimira abakurikiye Enjoy ya Africa TV tunasuhuza abumva ururimi rw'ikinyarwanda aho baba baherereye hose n'utarwumva akaba akoresha rya koranabuhanga rituma umuntu ashobora gukura ururimi rumwe akarushyira mu rundi ku buryo abasha kumva urundi ikinyarwanda akoresheje iryo koranabuhanga nawe turamusuhuje nk'uko bisanzwe rero muri kuri Enjoy Africa TV tunyuzaho inkuru zivuga kuri jenoside yakorewe abatutsi n'urugamba FPR inkotanyi yarwanye rwo kuyihagarika muri ya jenoside habaye ibintu bibi bitangaje bibi cyane ariko hari abantu babirengeje ingohe ibyo bibi bemera guhangana nabyo mu ntege zidahagije bari bafite ariko umutima wo wari uhagije baraza kubyivugira ni bamwe mu bantu batahigwaga ngeyo ntekereje ibyo bakoze abo ngabo bake cyane numva byari bikomeye kuko abataragize ibyago byo guhura na jenoside yakorewe abatutsi bo ntibabyumva ariko nkatwe twahigwaga muri jenoside yakorewe abatutsi n'undi wese wayibonesheje amaso ye azi uburemere ya jenoside yari ifite ku buryo rero kumva umuntu w'umuhutu icyo gihe ufata icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye kugira umusanzu ntangaho kugira ngo ndokore n'umwe
kandi intego ya leta kwari ukudasigaza n'umwe ni ikintu cyari gikomere na n'uyu munsi wa none nubwo hashize imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe na FPR inkotanyi ariko twe tubyibuka nk'ibyabaye ejo tubahaye ikaze murakoze ifashe murakoze nitwa bande nitwa Gahamanyiruhe Ludovico murakoze cyane ya murabona n'undi mutumirwa rero nkuko nabwo dufite abatumirwa babiri nawe yatangira twibwira nitwa Gakwisi Hermani murakoze cyane abakurikiye Njoya Africa TV aba batumirwa hari ubabonye bwa mbere hari n'ubabonye inshuro irenze imwe kuri Njoya Africa TV Gahamanyiruhe hari n'abamuzi ku izina rya Ludovico hari ubuhamya bwe kuri Njoya Africa TV hano hasi waba ushaka yabona na Gakwisi nawe Hermani nawe yaraduhaye ejo bundi hanyuma noneho waba ushaka yabona uyu munsi wa none rero impamvu yatumye mbahuza Gahamanyiruhe n'uwi wacu muri Nyaruguru mu karere ka Huye araza kutwibwira birushijeho ariko yadufashije mu gihe cya jenoside agira abana bamwe afasha kurokoka Gakwisi we yari konseye araza kubyivugira umubonye bwa mbere agira icyo abumenyaho reka tujye kuri Gahamanyiruhe murakoze amazina ni Gahamanyiruhe nkuko maze kubivuga Ludovico aho navukiye naho mu karere ka Huye murenge wa Karama kagari ka Gahororo umudugudu wa Mukongoro kera hitwaga komine Runyinya prefecture Butare segiteri Karama serire Nyarusange iyi naho ngaho mvuka urakoze cyane muri jenoside yakorewe abatutsi hari abana bafashije ariko mbere yo kugera ku bana bikarama uraduha urugendo rugufiya urashushira mu ncamake nubwo ari rurerure ukuntu wavuye igikondo ukagenda ukagera bwa buhamya waduha kugira ngo bagukurikiye bagire icyegeranyo rusange cy'uko byagenze mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi urakoze ubuhamya narabutanze nk'uko mwabuvuze ndetse buri mu byiciro bibiri cya mbere n'icya kabiri ababishaka mu buryo burambuye bayibona gutyo igikondo rero niho nari ndi jenoside itangira mpava ku itariki 15 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka wa 1994 bitoroshye twari duha uburenganzira bavuga ko inyenzi zahageze niko bazitaga icyo gihe ko twe twemerewe guhunga ndetse icyo gihe bemereye na Kakiru ubwo twaragurutse rwari urugendo rutatworoheye tugeze kuri Nyabarongo mu buhamya bwanjye hari ikintu kitajya kimvamo cy'imodoka nahasanze hariya ku kiraro neza ku ruhande rwa Kamonyi Toyota Hilux yari yuzuye imirambo y'abantu bishwe abatutsi bishwe ikirimo rero cyambabaje cyane kitajya kimvamo hari abatarahwana neza wabonaga muri iyo mirambo itigita gutya abantu bakiri bazima bari babazanye kwaroha muri Nyabarongo imbere gatoya rero kamuhanda naho ntabwo hariho roshya yari bariyeri y'abasirikare barankubise bitewe n'uko nari kumwe na Mabuja kandi Mabuja yari umututsikazi ngerageza kumuhisha mu buryo bwo kuvuga yuko twatanze ibyangombwa we ntabyo yatanze umwana we avuga yuko mama ntabyo yatanze icyo gihe rero umusirikare twateranye amagambo nyine arankubita ariko baratureka turagenda tugera i Butare abo twari tujyanye bari bafite n'imodoka bataga muri Gishamvu njya muri Runyinya naraye rero Gishamvu Gishamvu hari ikindi kintu ashobora kwibagirwa umunsi tuhagera nka saa 12 ariko nsubiye inyuma mbere y'uko ngera Gishamvu twageze kuri kaminuza hari i Butare hari hateganye n'urwibutso neza tuhasanga abajandarume baraduhagarika nta byangombwa batubajije bavugana na patro ababwira aho avuye n'ikimujyanye umujandarume aramubwira ati hungiye ubwayi mu kigunda tera umuntu telefoni yari ibusoro
wa telefone yari busora babwira yuko ngo byahageze patrol ravuga ati reka ngiye kugwa iwacu ntacyo ntaguye ahandi tugeze ibusoro rero twasanze abantu ari ibisanzwe hari umucuruzi bari baziranye hari na musanzire warufite murumuna w'umugore we bajya kunywa byeri banaganira gisigara ku modoka byamaze kwa nka saa 12 za nimugoroba ariko abaturage nyine batubonaga ko turi abatutsi kuko ntabwo bari batuza aho ngaho barambaza ngo nange nduwe nahangana ndabakana ndabwiye ngo nduwe muri runyinye aho naho rero barambwiye ngo nimba uwo muri nyibyi wanyu byararangiza mu kujye mu nyakibanda hano ruguru sanga bene banyu niho bari narayaho rero igishambu mu gitondo nzinduka ngi wacu ruguru mu gitondo cyo ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane muri 1994 hanyuma n'urugendo ruri mu buhamya bwatambutse si nguvuga rwose nagiye mpura n'utuntu twinshi mu nzira nako ni ibintu sutuntu kugeza aho nageze aho ndagombaga ko numva ngeze iwacu kuko nengeze aho mama avuka hano biti buhoro aho naho se natambuka ntahavuze aho nashatse kugura isabune mburaho nyigura amabutike yose yarafunze nari nsanze abantu bariho babaga inka ingurube gutyo ngeze imbere rero mushiki wanjye wo kwa mama wacu duhuye ambwire ko hari ahantu bacuruza babijyanye mu rugo nimuha amafaranga agiye kungurira namuhaye amafaranga 200 kagati k'isabune haraho kagura 300 ubu ngubu kaguraga 20 kavagamo rero udupande dutanu ndibwira muha 200 ngo nzanire imiti ibiri kuko numvaga nta wundi nta indi sabune nzongera kubona vuba aho rero yaragiye muri urugo rugo yagiye kuzana isabune abantu bari bahateraniye abahutu bari bahateraniye batangira kumbwira ati isabune zose ugura ntabwo ari izaba abandi aya mafaranga mashyashya nari mfite amafaranga mashyashya menshi nkuramo inote z'ijana 200 ntari nigeze nanazinga uko zakari zari zifunze na bandelete bata amafaranga mashya isabune zingana gutya indi muntu ukeneye isabune muri iki gihe ko abantu basahuye bakihaza aho rero bamuhaye abatwa babiri ngo baze barebe ko ndi umuhutu koko yari yanatinze nicaye narambiwe nkibabona batungutse ndahaguruka nibwo umutwe yakaragaga icumu baramubwira ati Sarapi umushiki wanjye kwa mama wacu yitwa Sarapi tukabeshya ngo ni musaza we musaza wabureshya kuriya akaraga icumu nge ntabwo nari nzi ikibazo uko giteye numva mushiki wanjye yaravuze induru ataka avuga ngo nyaboneka niwe niwe abatwa rero bangezeho bambaza indangamuntu bari babigishije gusoma hutu tutsitwa ati ahasigara hadasibye nibwo bwoko bw'uwo muntu barabireba numva umutwa bw'iyo ndi ngo niwe sha akaraga icumu nyahunda kuvuga ngo banze yari intore yahamirizaga akaraga icumu ngo nari kuri karaga nkagira gutya narangiza nkari bimushigisha nkaho ndi wirwimbogo mu buhamya natanze hari ikintu nibutse ejo bundi higeze mvuga aho nari nicaye ntegereje umukenyi kwa mama wacu abantu baho bazambwira ko uwo muntu bari bamuzi aho nari nicaye hirya yanjye mu kayira kaza mu muhanda haturutse umuntu ufite imbago n'umuhoro aravuga ngo ndamurangije nsanze yari yicaye mu masaka bigaragara ko muri kariya gace hashobora kuba hari umuntu wari ufite ubumuga wagendanaga imbago ubuhamya bwanjye ikintu ntabwo nari narageze nkivuga nakibutse ejo bundi aho rero naragiye nzamuka inzira ya Kiruri ni ukujya iwacu nagendagamo n'amazu y'abatutsi yatwitwe bataratangira kuyasenya ikindi wenda nasorezaho ni ukugera iwacu nitegeye iwacu hakurya mpabona abantu benshi cyane ngira ngo iwacu hari umuntu wapfuye ariko n'abari baje kurya inka za murumuna wanjye unkurikira zabagwiwe zari z'umututsi twari duturanye wari inshutiye zari zarahaje ari inyana zari zimaze kuba amashashi imwe yari ifite n'amezi iyifite amezi niyo bari uwo munsi mpageze ubwo nkibaza ibyabaye iwacu kuko ari hakurya nagiye kubona mbona biraye mu nka bagiye gukuramo iyo yari isigaye yanga kuva mu zindi barayirukankana bagenda bayitema
bayigeza hano mu kabande imaze gucogora barayica aho rero naho kubera ko narebaga iwacu hakurya gatoya nanze gukomeza inzira itunguka aho bari manukana ku byatsi iwacu tubizi ku gikaranka ahantu mu mashinge hari igikaranka cy'umuturage babonye rero nta yinzira bambugiriza induru bati ngo ngo baryaga inka mu buti bitwaga Kayibanda ava ku nka afata umuhoraza yirukanka kuza kuntangira bavuze induru cyane bati ngo ngo nanjye nkasatira igikaranka ngo nzi kureba nangira aho ko ntima undi muhutu wari hakurya utari muri ibyo ngibyo aramubwira ati sha urirukanwa n'iki uriya ko ari Rudovi ko wanze kunyuraho muri uwo mukuru arariya marorerwa yahise asubira rero tutabonanye ndagenda ngira iwacu rero ku itariki 16 nirwo rugendo rwanjye rwo kuva i Kigali kugera iwacu jenoside rero kugira ngo abatutsi nyirizina iwacu bishwe ni kuri 21 z'ukwezi kwa kane muri 1994 hari ku wa kane niho mu gitondo babyutse bavuze induru ngo nibaze batabare bajye gutera ikarama nibajije abantu bari bahari ndavuga ngo abantu bagiye kubica mfata gahunda rero yo kujya kubaburira ngira ikarama cyakora mu nzira mpura n'undi mudamu yari akuze ko yari afitemo umukwe we ko yari umututsi umukobwa ari umuhutu kazi asaba ko nimubona mumubwiriraga akabwira umugore akazana abana yenda ko bazabaho nagize n'amahirwe rero ngeze mu mpunzi karama aho zari ziri uwo munsi ku wa kane tariki 21 z'ukwa kane mubona abonye naramubonye ndabimubwira ndibwira n'abandi bake nashoboye kubona mvamo nubwo navuyemo bingoye nabasha kubamya burambuye nk'uko yari abivuze munsi kuri Enjo Africa TV burahari murakoze ya urakoze cyane abakurikiye Enjo Africa TV kumva ubuhamya kuri jenoside yakorewe abatutsi utarayibayemo nk'uko nahoze mbivuga ni ibintu bimeze nk'ibitumvikana ariko ni ukuri kw'amateka y'u Rwanda Rudoviko uwo muntu wari ufite imbago we yari amaze kwica ufite ubumuga wari ufite imbago yari amaze kwica ufite ubumuga sinamubonye yewe n'uwo muntu ntabwo yambonye nari nicaye ndeba hepfo aturuka hirya mu Masaka numva ahamagara abantu ntarebaga aravuga ngo ndamurangije ngo nsanze yari yicaye mu Masaka afite imbago bigaragara ko muri kariya gace nkoruguru yo kuwa ari konse bitwaga Platine ejo ngo ndamubyibukije natekereje ko ashobora kuba hari nk'umuntu wari ufite imbago wari ufite ubumuga akaba yari ari mu Masaka akamusangamo nicyo sinanavuganye nawe ntiyambonye gusa yarabivuze ndakebuka ndamubona ndishishikira nabo yabwiraga hirya ntabwo nababonye ubwo abantu bahari buhoro bazambwira ubwo byagarutse mu bitekerezo nzagenda mbaririza wari uzi izina rye ntabwo namumenye ntabwo namumenye nta nubwo namubonye mu maso yari hirya yanjye atunguka mu Masaka mu kayira kari gahari yururukira mu muhanda we ntiyambonye umuhanda hirya arangamiye abantu bari hirya ge ntabonye aravuga ngo ndamurangije yuko asanze yari yicaye mu Masaka imbago yifashe gutya niyo yerekanaga imwe yonyine imbago y'icyumba ya abakurikiye Enjo Africa TV bazabasha kumenya uwo muntu niba ari umunyabuhoro yari uw'ibuhoro bazatanga amakuru banyura uwo muntu bakamenya aho yiciwe turaza kukugarukaho gakwisi yesi tubahaye ikaze nanone murakoze urumva umeze neza ntari meze neza amakuru y'ururindo sawa meze neza n'ururindo hameze neza kavura karagwa n'akazuba kakava mbese ni fresh yego ni fresh uyu mugabo rero aba bagabo mureba kuri Enjo Africa TV banganye imyaka bose nabo muri 62 Rudoviko Rui Gahamanyi yabonye ubuhamya bwa Gakwisi Hermani
arambira ati uyu muntu nurungano rwanje yifuza ryo ko nabahuza nange numva ni gitekerezo cyiza bitavuga ngo reka nzabahurize mu kiganiro muganire muganize abakurikiye Njoya Africa TV ibikorwa byiza mwakoreye abatutsi mu gihe cya Jenoside yakoreye abatutsi bizatuma byibura na za ntagondwa z'abahutu zumva ko abahutu bose bakoze Jenoside cyangwa umuntu utarayikoze ari ikivume muri bo bizatuma ukuri kwabo kugenda kuba guke ibinyoma byabo bagenda bavuga abapfobya n'abahakana bizatuma ibiganiro nk'ibidukora mu gihe kizaza no muri iki gihe bizatanga umusanzu mu kubavuguruza gakwi umuntu utarakurikiye ubuhamya bwawe buri kuri Njoya Africa TV wa muntu ncamake yuriwe mu aho ukomoka tugakomeza kuri bwa buhamya waduha incamake ariko kubisubiramo wabonye ko ni urugendo rurerure yego kandi kubera ko urugendo naciye mu rugendo rumvuna cyane niyo mbyibutse numva tansizamutse numva njye kumva ngumva tansizamutse kuko nagiye nsha mu bintu bikomeye nibyo nabonaga nibyo sinigeze nkubwira ko nari ngiye kwiyahura hari igihe nari ngiye kwiyahura burya umuntu wiyahura burya aba yarangije gupfa n'ubundi aba yapfuye umutima burya umuntu wiyahura kubera ko njye nigeze guca muri iyo ka nayiciyemo siniyahura imana yagize gutya irandokora ariko nari nafashe icyemezo cyo kwiyahura bitewe n'ibyo nari ngiye kubona nari ngiye kubona abantu bagiye gupfa ikivunge kandi ari ngiye wari ubarinze ari ngiye wari ubayoboye numva naniwe ubushobozi bunaniye ndeba bagiye kubiza ndavuga nti reka babice ntahari ntareba mfata icyemezo cyo kwiyahura kandi nari ngiye kwiyahura nabi nari ngiye kwitera icyuma nari mfashe umwanzuro wo kwitera icyuma ndimo gukwepa nshaka ahantu nihisha wongeye kwihisha bose nkabona hari abantu nagiye kata nyuma y'igihangari nkabona hari abantu ubwo ndi mu rujirajiro gutyo nibwo imana yanyeretse uko ngiye gukora mpita mpimba andi mayeri kandi ayo mayeri yarankije akiza na rubanda rubanda rw'abatutsi njya kubeshya abasirikare nti mwari muzi n'ibindi inkotanyi zigeze hano haruguru inkotanyi zaje kubwira abasirikare rero ko byamara ngo inkotanyi zaje yari turufu ikomeye cyane yo gukiza abantu nabo bahitaga bakizwa n'amaguru ni nako byagenze narabigusobanuriye ariko ndakubwira iyo ntangiye kubitekereza ibyatubayeho icyo gihe ni urugendo rurerure kandi nubwo mvuga ngo nari konseye ntabwo nari konseye wa leta ntabwo nari konseye wa guverinoma ni abaturage bangize konseye w'inkambi urabona uburyo aho abantu bateraniye bitoramo umukuru byonyine icyizere abantu baba baguhaye abantu barenga 2,300 bakagutoranya bati ni wowe utuyobora burya iyo ubahemukiye ukagira ukabagambanira burya imana ntabwo yakurengera imana ntabwo yakubabarira burya byonyine kuba mu bantu barenga 2,300 ni nkambi yose bakagutoranya bati ni wowe ugomba kuduhagararira ni wowe konseye wacu byonyine ni ishema rikomeye aho kugira ngo babice nari ngombaga gupfa niyo mpamvu nari nafashe umwanzuro wo gupfa aho kugira ngo babice ndeba iyo nkambi yari ishema iyo mu kaje vuba hariya hirya ya rusine ujya byumva ariko gakwiye ubundi utekereza gufasha abatutsi gutyo ko leta yari yabaciriyeho iteka we wumva umeze ute n'iki cyagupfusaga cyagusunikiraga kubafasha ni umuhutu udahigwa udafite ikibazo ni ukuvuga ngo ubundi mu mavuko yanjye ntabwo nigeze ngira n'urwango n'abatutsi namenye ubwo nsanga abatutsi aribo babi iwacu nsanga data ari nyamwinshi ahubwo abatutsi nibo data yabanaga nabo ntabwo nzi kuvuga ngo uyu ni umututsi ni umuntu ibi rero ni ibintu byazanywe na politiki utamenya ngo byaje bivuye he ubundi ni ibintu utamenya ngo byaje bite ariko twibonagamo abantu bamwe kuba usangiraga n'abantu mwiriranwa murarana musangira mu kanya ngo birahindutse ngo si mwene wanyu ngo si muri bamwe ni ibintu byadutunguye n'ubu tutari twumva ngo byazaga bite kubyakira rero njyewe nabo nabonaga bashaka kubishyira mu bikorwa kenshi wabonaga ari ubusambo wabonaga ari ubusambo abantu b'ibisambo bashaka kunyaga iby'abatutsi inka imitungo bavuga bati tubice tuzungure ibyabo njyewe nabibonaga ibintu bimeze nk'ubusambo nta muntu wiyubashye wakaba yajya muri iriya shyamba ubusambo
aho ni ku ruhande rw'abaturage ariko abateguye bakanashyira mu bikorwa genocide akora abatutsi bo rwari urwango ni ukuvuga leta ni leta gakwisi umuntu umubonye bwa mbere kuri Enjoy Africa TV biragoye kumusubiza mu buhamya niba ngombwa turabushye turaza gufata udupande tumwe dushyire muri iki kiganiro ariko hari umututsi warwanye ho umurwanaho n'inkaze n'umuryango we yagiye nakumenye kubera umwana we waduhaye ubuhamya harya yitwaga nde yitwaga Nyagakwa umugabo mwiza cyane kandi yari inshuti yanjye yari inshuti iwacu yari inshuti iwacu bagombaga kumwica nanjye bakanye nanjye nkapfa twarakundanaga cyane twarakundanaga ku buryo kubona ngo baramwishe nanjye ntabwo nari gusigaraho nagombaga mbese ntacyo nari gusigara amaze twari twahunganye ari umuntu turana ari umuntu dusangira turya kamwe urumva mbese anyibonamo nanjye nkamubibonamo kumuvuga rero ariko hakaba hari abatungaga agatoki bamwerekana ko ari umututsi ngo bamwice ni nako byari bigenze iyo ntaba mpagaze hafi ye yaragiye n'inkazi ariko se ziriya nkazo ndasetsa akabigasekwa nka keza abantu bazaga kubanza kwica nyiri nka kugira ngo batware inka kugira ngo barye inka bamaraga kwica umuntu ubwo bagahita bataka inka inka ze se zo byaje kugenda bite inka ukuntu byaje kugenda inka twavuye aho ngaho inka zigihari baje kuzitwarira ahandi ariko aho ntabwo bazihatwariye amakuru mfite ni uko bazitwariye ahandi twavuye aho ngaho nawe ntabwo yazigejeje mu rugo bashobora kuba barazimwamburiye mu nzira ariko aho yari akizifite ubwo muherukana nko mu matariki angahe buriya rero amatariki njyewe ntabwo ibintu by'amatariki ntabwo nigeze mburoka amatariki twari mu kaga gakomeye ku buryo ntamenya ngo n'ubu iyo mbyibutse numva mu mutwe wanjye hajemo urujijo reka twanyuze mu bintu bikomeye twanyuze mu bintu bikomeye n'ubu dore abana nk'aba ngaba bavutse nyuma ya jenoside ntibashaka bajye barya bakina agapira rwose twebwe ubu turwaye imitima kubera ibyo twibuka uribuka ibintu waciyemo ibintu wabonye umutima ukaza umutansiye ikazamuka niyo mpamvu kenshi na kenshi ni uko kubyibuka ari ngombwa ariko ngombwa umuntu ntiyanabyibuka iyo ubyibutse biraguhubanganya kwibuka ni ukubaho utariho ntiwibuka uriho niwe wibuka utariho ntiyibuka uza kurwara malariya ngeze mu rugo ubwo na malariya ya yindi y'igikatu ntaho wajya kwa muganga ntaho wabona umuti ari ugutegereza gupfa ntaho wivuzaga ntaho wajyaga gusaba umuturage wenda ngo umubwire uti mvugutira kera ngo bavugutaga ibintu by'ibyakatsi bakanywa bya malariya ariko nabyo umanza bitagikora umanza ibyo bavugutaga kera bitari bigikora nabwo ubu twe n'inkotanyi ubu ngewe amahirwe yose n'ubuzima bwanjye bwose nakubwiye ko iyo nkoze urugendo nsubira inyuma usanga narengewe n'inkotanyi zagiye kuzana muganga wabo aza kumvura kumvurira mu rugo bagiye kumuzanira itongo aho bari bageze bakambika harya zaraje zisanga aho utahunze nari guhunga nta mbaraga mfite nari umupfu kubera malariya n'umugore yarambwiraga ati waje tugahunga tugahunga nti n'ubu ushobora guhunga ugende ati ntabwo nagusiga aha ibizatwicira hamwe ngo umahoro ngize amahirwe mbona inkotanyi zinsanze mu rugo uzibonye ntiwikanze narikanze ariko kubera ububabare nari mfite numvaga niyo napfa ntacyo bimbwiye kubera nari mbabaye cyane ariko noneho bo bahagera kandi banzi baramenye niyo makuru nabonye ntabwo bigeze bambwira ko hari icyo banzi ariko banyeretse ko banzi kuko uwahageze mbere yagize gutya mbona asomye no ku gapapuro aramaze ngo witwa nde nitwaga ku isi asoma ku gapapuro ahita ajya kubwira shebuja hepfo ku muhanda ko bambonye kandi ararwaye malariya nuko shebuja mbona azamukanye n'abasirikare bansanga mu rugo turaganira barambaza amateka y'ibyabaye inaha ibiki byose uko byagiye bigenda tugirana ikiganiro ahita vuba yohereza abasirikare ruguru ahamagara bajya kuzana muganga mu kanya ku mugoroba nka saa kumi n'imwe mbona muganga ageza atangira kumpa imiti
asiga n'abasirikare ngo bamvu ari ndi wanje sinigeze nkubwira ko inkotanyi zarandinze zarandinze rwose barandinda wagize ama escort nagize ama escort inkotanyi inkotanyi barandinda namaze icyumweru kirenga bategereje ko noroherwa maze gukira nibwo bangira inama yo kuva aho ngaho badashaka kwansiga njyenyine ase kuki utahisemo kujyana n'inkotanyi bakwita nabo bari ku rugamba nta handi bari bafite ho kunyerekeza kuko numva ngo abari baragiye bari baragiye byararangiye abahunze abahunze no kuvuga ngo rero inkotanyi zo zari ziri ku kazi kuko yambwiraga ko ngo bagiye kwerekeza ya Jari ako bagiye kujya Jari ariho akazi kabo kerekeza ariko ambwira ati ntabwo dushaka kugusiga hano ati hari abandi baza bakaguhohotera nibwo nageraga rero mu nkambi hirya ye mu nkambi z'abahutu ati umuntu wabanaga n'inkotanyi aje ate hano umuntu wabanaga n'inkotanyi ubwo bahise banshyira mu byitso ubwo nanjye nkamaneye kuje kuneka mu nkambi nanjye mpaboneye urwe mbwaboneye ku mugezi ngira ngo nakuganye nkubwira ko nakijwe n'abasirikare hari abasirikare bari boherejwe na n'umubare uyoboye ingabo muri bataya 64 y'umugabo za Habyarimana ubwo bari bavuye ku ntangayo ubwo bahise bamubwira ko nageze mu nkambi y'abahutu noneho ahita yohereza abasirikare ati mugende mukuri iyo mbwa abivuga sinari mpari ariko umusirikare yabimbwiye ati aratubwiye ngo tujye dukuri iyo mbwa ati tuje turi bane ati bagenzi banjye mbasize hano haruguru ati njye ndimo kugushaka kugira ngo nkubone batarakubona bose ubone nkwirukana ugende uve hano ati tuje kukwica yita nsunikisha ikibuno cy'imbunda ati wute tujye kukwica nize manuka kabandi epfo mu gishanga n'ibitunguru nari mfite mu ntoki mpita mbijugunye nzamuka agasozi kaburega ntabwo nagarutse mu nkambi ndagumye ndarongotana ndagenda burya rero imana ifite uko irengera umuntu iyo uzabaho ubaho yego tugaruke kuri Rudoviko Gahamanyi uje kutuburira ubwo nishyizemo abakurikiye Njoya Afurika TV ubwo mbahaye ubuhamya bw'incamake nanjye nari ndi muri abo Rudoviko yaje kuburira ariko nta nicyo twari gukora usibye kwiyakira no gutegereza kwirwanaho twe twaranabigerageje ka byaradufashije ahubwo we n'iki kintu cyagusunikiye kuza kutuburira Rudoviko murakoze hari igihe njya ntekereza nkumva sinakimenye gusa mu mutima wanjye mbwira abantu ko haba kiriya gihe n'uyu munsi kumbwira kujya kwica umuntu n'ururimi ntumva yewe n'uwaba yakoze icyaha njye mba ntekereza ko ntamwica rero noneho kumva ko umuturanyi inshuti abana abakecuru abasaza ntabwo mbese abantu muri rusange niyumvishaga ukuntu bakwiriye kwicwa wari uvuze uti ntacyo twari gukora kindi nanjye nta kindi natekerezaga ko ntashobora gukora cyakora natekerezaga ikintu kimwe njya mbivuga nyine mu kirokore hari imvugo ivuga kwiyeza wapfa ukajya mu ijuru uri umwere imbere y'imana ntugire urubanza mu gaturika bavuga kwitagatifuza numvaga abantu bari gukora icyo ngicyo bakipfira bakajya mu ijuru igihe nari navuye i Kigali narabonye ko abantu bishwe nari nababwiye wabona usanze kuri Nyabarongo Mirambo yari yuzuye imodoka numvaga ko bishoboka rero ndavuga ngo upfa yigire mu ijuru ubuhamya narabutanze ahubwo nubaga mwambazaga impamvu yanjye naga ku isi ubuhamya ntabwo nabutindaho kuko burahari hari icyo wari uvuze cy'amakuru y'ubu buhamya dutanga yafasha abantu uyu munsi cyane cyane abari bato n'abazaza mu kindi gihe nagiye ntanga ubuhamya bw'aho narindi kandi ku byo nahagazeho nkabyumva n'amatwi yanjye nkabireba n'amaso ariko namara kubivuga nkumva ndasa n'ukabije nubwo ariko byabaga ariko biri urugero mu buhamya bwanjye hari aho mvuga yuko abahutu baririmbaga indirimbo ivuga ngo isi n'ibiyuzuye n'iby'abahutu icyantangaje kandi mbona ko ari ndakiza gutanga ubuhamya
naje kureba kuri Enjoy Africa TV nirebera bisanzwe mbona umufungwa ngo no muri Kamonyi hari rukoma we yavuga gukuntu yisha abantu muri genocide giye kumva numva ririmbye aravuze ngo baririmbaga iyo ndirimbo bitavuga nti bya bintu n'ukuri navuze kandi ari ku Kamonyi mu majyepfo niho nabyumviye ubutare hepfo zahuye none nuwo mu majyaruguru ya majyepfo niko byari bimeze ikindi rero nihuse nanone mvuga ko gutanga ubuhamya ari byiza no kumva ubw'abandi gakwisi hari ibintu bine nasanze duhuje ariko ikingenzi nanabyanditse muri commentaire yari ageze ku murundi w'impunzi w'umuhutu wigishaga ingengabitekerezo ya genocide hari iwabo yanyibukije rero umurundi w'impunzi iwacu ikaramo muri commentaire navuze ko ubundi igihe nize amashuri tuyita atandatu abanza ariko nayize imyaka irindwi n'igice cy'igihembwe muri iyo myaka yose n'icyo gice cy'igihembwe nta muhutu wanyigishije nta mwarimu muhutu wigeze anyigisha n'umwe ariko umunsi umwe nigaga mu wa kane ndabyibuka impamvu navuze imyaka irindwi nasibiye mu wa kane nari ntarasibira mu wa kane rero umwarimu watwigishaga ntabwo nzi ikibazo yagize ntiyaza batugabanya abarimu rero ngo batwigishe twe gutaha tutize batujyana mu wa kane a yigishwaga n'umurundi yitwaga Sindayigaya Thomas mu minsi twahamaze sinibuka nimba ari uwo munsi cyangwa ari bukeye bwaho kuko twahamaze iminsi ntibuka ariko ntabwo twahize rimwe bahagurukije abatutsi n'abahutu n'abatwa abatwa ntabwo bakundaga kuboneka abiwacu bagarukiraga ibuhoro honyine kuko niho bari batuye iyo bigaga cyane yigaga imyaka itatu ibanza ndumva nta wa kane babaga ibuhoro hanyuma rero turi kuri uwo mwarimu yahagurukije abahutu n'abatutsi abahutu be b'abanyeshuri bari aho barahaguruka yaravuze ngo abahutu nibahaguruke barahaguruka ageze ku batutsi yavuze ikintu azibagirwa yaravuze ngo banyiramazuru nibahaguruke abanyeshuri be bari basanzwe bamenyereye uko bitwa b'abatutsi barahaguruka abo twajyanye rero batamenyereye guhaguruswa batukwa bareba hirya ariko nabo bahaguruka aho ngaho batazi icyo bahagurukiye kuko bona bari bo basigaye naho rero mpuriza na Herman kuvuga ko ibintu byari mu gihugu hose na wa wundi uhakana na wa mwana mutoya akamenya ko ariko byari bimeze n'uhakana buriya si uko abihakana atazi ko ariko byari bimeze ahubwo abihakana agira ngo abeshye abantu ariko iyo yumvise hari ibivugwa nk'ibyo ngibyo asanzwe azi aravuga ati sha barabivuze burya birazwi barabivuze babibwiye abandi batoya ikindi Herman yakoresheje urwandiko kugira ngo arebe ko abantu babaho nanjye naranditse ikindi yavuze ko ise yafashije abatutsi muri 59 na papa wari umuryango afashije muri 59 ariko kugera muri 2003 ntabwo nari nakamenye yuko papa yakoze icyo kintu cyakora nabonaga uwo mututsi ari inshuti y'iwacu cyane yaje no gupfa muri genocide bari inshuti cyane ntazi icyo bahuriraho ariko muri 59 papa ngo yaba yaravuze ko atari buhunge atari buriribwe inka atari butwikirwe amuhagararaho urumva rero ko tubihurijeho ikindi muri Jona Herman rero twavuze mu 1962 ubu imyaka turimo ni 62 naho rero namutekereje ikindi wari uvuze cy'abahakana bakanapfobya genocide se n'usoza ku kintu kimwe buriya mu gihe cya Yesu ari kwa Pilato abayuda bashega ngo niyishwe ko yise umwami Pilato yabonaga nta kibazo kiri nta mpamvu yo kumwisha yari ihari ndetse ngo akaraba amaraso ye ariko asaba ati mbigenze bite amaraso y'uyu muntu aravuga ngo azatubarweho twebwe n'abana bacu buriya abahutu baritatsa ibiriho bibabaho cyangwa ibyababayeho by'ubuhunzi n'ibindi numva bitatsamo ni ingaruka z'ibyo biyemereye
kuko gihe harabo twavuganaga akavuga ati shati nibigira icyo bitanga bizagira icyo nzabibazwa nande se ko twabamazeho ikindi niba ari ngombwa ko nkomeza buriya sinzi ukuntu abantu bateye rwose bariyo bagize muri jenoside hari amagambo abiri ngiye kuvuga yakoreshwaga impamvu ya mbere yateye abahutu navuga nk'abiwacaho narindi ndetse ko mu gihugu cyose ariko byari bimeze baravugaga ngo babiciye umubyeyi wabo Habyarimana ni ngombwa ko tugomba kumuhorera n'uruhinja rukagenda uruhinja rutazi Habyarimana mbese uruhinja urabiwe rwumva uretse n'uruhinja n'umuturage rw'abiwacu buriya bya Habyarimana ntabyarazi noneho yari igihe njya mbaza abantu nkavuga nti umuntu wahuruye akajya kwica impinja akajya kwica abakecuru akajya kwica abaturanyi be ahorera Habyarimana ngo ni umubyeyi we atazi uriya muntu wamurokotse akaza akamutungukaho agasanga yaramutwikiye yamenye amakuru ko ari we wamwiciye ko ari we wakoze ibyo byose njya nkunda kuvuga ngo we ahoreye wa muryango we we ni umuryango we ni umwana we ni mukuru we ni se wabo ni nyina wabo wabigereranye n'agiye kwica abantu ngo arahorewe atazi ikindi genda kugiye nkurikirana amakuru cyane njye ntekereza ko nta tegeko ryasohotse mu nkotanyi yo kuvuga ngo nibihorere ndabivuga mu buryo nkabungahe ikindi cyatumaga bica abantu navuze ko ari amagambo abiri ndi buvugeho bavugaga yuko ngo abatutsi bakoranye n'inyenzi niko bazitaga mbwira abakiri batoya aya magambo dukoresha y'abahutu y'abatutsi y'abatwa y'inyenzi turi muri 94 gusubira hasi ntabwo turi uyu munsi amateka rero gena yibajije n'umuntu w'umunyabwenge usobanukiye iby'amateka nanjye numvaga bimbangamiye hari kubivuga abazanyu bazagira ngo iki arambwira ati amateka uyavuga uko yari ari mu izina uko ikintu cyari kiri aho naho nabonye muri komantere zimwe na zimwe njya ndeba ngo umuntu avuze umuhutu ngo umuntu ibyo twarabirenze nibyo twarabirenze ariko turi muri 94 gusubira hasi ni ukuvuga ngo bavugaga yuko inkotanyi n'abatutsi bari mu gihugu b'ibyitso ngo bafite umugambi wo kumara abahutu hari ikibazo njya mbaza uyu munsi ko inkotanyi zatsinze abahutu bagatsindwa uyu munsi inkotanyi zabuze imbaraga zo kubamara ko zitakoze bya bindi noneho bavugaga icyo rero ni ikinyoma ikindi gihe ntanga ubuhamya nkavuga ibintu aho narindi njya nibuka jenoside irangiye cyangwa se yagaritswe mu yandi magambo badutumije mu nama y'urubyiruko hari ikarami wacu ko mu kwezi kwa munani nari maze imyaka 32 mvutse ariko niyumvaga nk'urubyiruko n'ubundi kuko nari umuseribateri inama nayigiyemo hari ikarama mu nzu yegeranye na pareke hari n'icyitwaga pareke hari cyangwa se koreje nyuma ya jenoside niko hiswe inkotanyi ziratwigisha ziravuga zigeze umwanya wo gutanga zitanga umwanya abantu babaza ibibazo ariko igihe cyose zatumizaga inama zabwiraga abantu bafite ibikoresho bya gisirikare ko babizana hari umuhungu umwe wazanye grenade tamuzi ejo bundi nongeye kumwibuka amenya amakuru no baracyari ikibingo ikibingo cyo kwa cyamwije harahari yazanye grenade arayitanga umwanya w'ibibazo rero nicyo nshaka kuvuga yabajije ikibazo giteye gitya yaravuze ngo ko mutubwira ko mutera byaturutse kurwanya igisirikare cy'ubwoko bumwe mwese mukaba muri ubwoko bumwe muri abatutsi mwakosoye iki narinda aho ngaho narimbara ubwo imitima yahise tuvamo umuntu wazanye grenade umuntu ubajije icyo kibazo ntaduteje ikibazo umukuru w'abasirikare bari aho ngaho aramubwira ati rero icyo uvuze nicyo uyu munsi turi abatutsi kuko tumaze imyaka ine mu ishyamba turwana ubu ntiturahembwa uyu munsi rero ntabwo twafata umuntu wari wiberaga mu buzima bwe bwiza ngo tumuhe imbunda ajye mu kazi yajya kuyibisha akihemba ntiturabona uburyo bwo guhemba aho rero aramubwira ati rindira ibintu bimara kujya mu buryo muzakira gusa ntibakirimo ibyo nabyo ntatwaye umwanya ni ibintu niboneye ikindi muri uwo mwaka 94 nko mu kwezi kwa munani mu mpera nari mu isoko i Butare nari ndi kumwe n'abandi bahutu babiri nanjye wa gatatu
abantu baza gufata babahutu baravuga ngo twarabahunze none muratinyitse mudusanze naho twabahungiye haje umugabo avuga ijambo ntazibagirwa nawe ndamuzi singo mwira ko ndamuvuga aha ngaha abwira aba bandi baje gufata babahutu arababwira ngo sha ibyo bintu ntabwo bibakoreho muribuka turi Burundi tugiye kwambuka ngo dutahe duhunguke twavuze ko nimbwa umuhutu yoroye nituyisanga tuzayica tukayimara atari ko nitwamaze kuza bakatubwira ko ibyo bintu byo kwihorera bitemewe nari impari narabyumvise ubundi mbifata mu ijambo rimwe umuhutu wagize ingorane zo kwitana n'umuturage runaka yimvuga iwacu iwacu nabonye umuntu umwe wishwe n'abihorera mu kwezi kwa cyenda mu gitondo nka saa kumi n'ebyiri baje no kubafata bamwishe baraturuka baragenda byibuze habonetse uza kuvuga ati ibi bimukoze ni ibiki kuki muri mirongo muri cya gihe abatutsi bishwaga nta muyobozi nta muntu wagize ati aba bantu murabahora iki wabivugaga bahitaga bamwica bivuze ngo rero abantu bakunda gushobora gukora ibibi uretse n'ibibi n'ibyiza buri wese ikintu akora ajya amenya kwirengera ingaruka zayo ibyo bavuga ubuhunzi babo ubona bidashusha n'ibindi muraza kunyemerera hari umurongo wo muri bibiliya ndi busome nta kibazo nta kibazo bibiliya hari atwarayiyambaje abari bayizi genda umwe mu ijambo ryafashije ijambo ry'imana rero abakurikiye Enjoy Africa TV jenoside yakorewe abatutsi n'urugamba FPR inkotanyi yarwanye rwo kuyihagarika dukunda kubibabwira muri siroga yacu ni ukuri kw'amateka y'u Rwanda iyo ujya kubona ukabona ibibereye mu majyepfo muri komine Runyinya muri perefegitire ya Butare nibyo byabereye rimwe no mu majyaruguru y'igihugu muri Rulindo gakwiye hari ahari muri komine iwawe hari muri komine Mugambazi yes ugasanga ibyo bibereye muri komine Mugambazi ugasanga ibyo byabereye i Rusizi ugasanga ibyo byabereye ku Rusumo byose ari ukuhiga abatutsi n'abasa nabo warangiza mu myaka runaka ugatangira kubeshya abantu no gushinyagurira abicwaga ko itari jenoside kandi ko ngo bari barakaye ngo abahutu bari barakajwe n'uko umubyeyi wabo yapfuye utekereza ute ku bijyanye n'ipfobya n'ihakana abantu bamwe na bamwe bamaze iminsi bakora buriya iyo urebye kure uri umuntu ubundi barakubwira buri muntu agira imyumvire itandukanye n'iyo nk'imyumvire yanjye cyangwa ibyo nabonesheje amaso cyangwa ibyo nakurikiranye ntabwo numva ukuntu umuntu ahakana ko nta jenoside yabaye ahubwo iyo urebye neza ugakurikira usanga jenoside burya yaratangiye kera iyo ukurikiranye usanga jenoside isa n'iyatangiye kera ahubwo hakagenda habura ikintu cy'imbarutso hakabura ikintu cyatuma bijya ku mugaragaro kuko iyo nkurikiranye amateka usanga burya 59 habaye jenoside ariko byari byiza abantu babashaka no guhisha abandi bigakunda abakurikiye Enjoy Africa TV aho twari turi nyine imvura iratuvangiye nayo ibikenewe ariko murabona ko duhinduye aho twari twicaye yego gakwitwakomeza nyine turiho tuvuga ku bapfobya jenoside abayihakana ko itigeze ibaho nta n'ubwo banahakana ko itabayeho ahubwo bayihindurira inyito ntibavuge ko ari jenoside yakorewe abatutsi bakanahakana ubukana bwayo ariko ubundi abenshi ntabwo bahakana ko mu Rwanda habaye jenoside ahubwo bazanamo ikindi kinge cya jenoside ebyiri ngo habayeho jenoside y'abahutu ngo habaye n'iy'abatutsi ariko ni ukuvuga ngo buriya nuriye uyihakana cyangwa akayipfobya cyangwa akabigoreka si uko atabizi ko yabayeho burya biriya bintu benshi babikora babifitemo izindi nyungu hari ababa bari inyuma burya buri wese agira shebuja
yarashebuje iyo mutegetse ati nyamara wowe iki kintu ugikore gutya niko agomba kugikora nuvuga ngo rero nuri ubona ngo arayipfobye cyangwa arayigoreka azana n'ibindi gutya by'amanyanga ngo habaye ebyiri gute no zibaye ari ebyiri ni ukuvuga ngo byaba ari ubwicanyi ntabwo ari ari jenoside ariko habaye jenoside njye ndabihamye ko habaye jenoside yakorewe abatutsi n'ubifata ukundi cyangwa akabiyobyayobya ni ukuvuga ngo afite undi mwami akorera baba bafite bashebuje Gakwisi Rudoviko hari ibyo yavuze muhuriyeho ibyinshi harimo no kwandika reka tugaruke kuri Rudoviko atubwire ibyo yanditse itariki ntibuka yo mu kwezi kwa gatanu mu gitondo nka saa kumi n'ebyiri zibura cumi n'itanu nanyuze ahantu kuri bariyeri abantu bayirayeho baryamye ku muhanda begura imitwe barandeba icyo ngicyo rero nkunda kugisubiramo mbajije ngo ni bande wamfungira ko mpisha amakuru kandi simbazi rwose urumva bo bari bifurebye noneho ububura amaso babona ko ari igihe cyakora narashubije ngo mwaramutse baranyikirize nditambukira nkoresheje nk'iminota cumi n'itanu rero maze guca kuri iyo bariyeri nahuye n'abana batatu b'abakobwa abana rero baje bavugana bajya impaka yenda ko bari mu nzira cyangwa batari mu nzira barangariza amaso ibumoso bareba umusozi bita kigasari bamanutseho bahunga muri 94 nyine icyo gihe kuko bariho basubira ahari iwabo muri maraba iwabo bamaze kwicirwa ikarama n'abari bashoboye kurokoka abana ntibari bazi ibyo ari byo bari bakomeje kurorongotana aho ngaho muri runyinya za karama n'ahandi bafata umwanzuro wo gusubira iwabo abo bana rero bagaruye amaso bangezemo mbabaza nimba ari abatutsi ari abahigwa bati ntabwo duhigwa tuvuye hakurya y'agatobwe kwa nyogokuru mbese bambwiye ko ari umuntu bavuye kubika ndabinginga mbabaza nimba bajya babona abantu bica abantu bati turababona baba bafite ibiki bati mpiri imihoro amacumu ntabwo ndire ntabwo ndi umwicanyi ufite bibiri nimumbwire nta kibazo baranga ndabareka baragenda ariko nko mu ntambwe 20 numva binyanze mu nda ndababwira ngo nibahagarare ngira n'imana ntibiruka nk'ahari mu muhanda mu ishyamba ku musozi hatariho abantu hafi aho barahagaze rero mfata ikaramu n'urupapuro ndandika ndavuga ngo abana mureke bagende ndabazi babone inshuti zanjye tuziranye muri 89 nkora muri ako gace k'iwabo ariko kuko nabonye ko ariho bambeshya agapapuro nabahaye karaho kugira ngo kabakize muri iyo zone y'iwacu ni nayo mpamvu nkunda kugarura izina rya Rudoviko kandi hamenyerewe Rui mu mabyiruka iwacu mu cyaro hakoraga Rudoviko nandikaga hamanyi rero Rudoviko kugira ngo babashe kubyisomera umuntu wese wasomaga urwandiko akantu agusanganye kakamunanira avuga ngo naka inkota niba byanditse mu kigande cyangwa mu cyongereza nandika Rudoviko rero ngo bitaza kubananira bahageze kuko kuri ya bariyeri ishaka kubica bara nibo babyivugiye ubuhamya bwabo nabwo burahari baravuga ati mukureho izo nyenzi ariko babonye ka agapapuro baravuga ngo aba bana ba Rudoviko nimubareke bagende tubishe badukoraho kuko hari urupapuro rero rwarabafashije muri iyo zone bituma bagenda bagera aho bazarokokera niyo mpamvu ganiga ku isi duhurije ku kwandika ko umuntu yataye indangamuntu cyangwa se ukandika ko ari umuhutu cyangwa ukandika ko umuzi kandi utamuzi wagira imana akabaho nabyo ni byiza murakoze aba bagabo bombi rero abakurikiye Joy Africa TV nabamenye kubera abarokotse jenoside yakorewe abatutsi babatanzeho ubuhamya njyewe Rui nubwo ari uw'iwacu ntabwo nari muzi namumenye kubera umwe muri abo bana b'abakobwa yampaye ubuhamya bituma nshaka Rui nuko namumenye ni umwe mu bana yarokoye yafashije kurokoka nk'uko rero Rui yari yabivuze ikarama
hari abatutsi benshi baturutse imihanda yose abari barokotse icyahinda bamwe bari baje iwacu abarokotse ikibeho bari baje abandi bari bari mu mashyamba mu bisi karama ni centre iri munsi y'imisozi abari barokotse byanze na za maraba bose bari baje rero twe tugeze ku 1992 gahamanye kuza kuburira bari abantu kuntu twanganaga ntabwo umvaga bizagukoraho ntabwo numvaga bizankoraho ahubwo kuza nibwo nagize ubwoba ngezemo naravuze nti aba bantu none banyica abagize ngo ndabateye niho nagize ubwoba kumenya ko bishobora kunkoraho nabimenye mvuyeyo ndetse kumenya ko byankoraho cyane nabimenye mu mwaka wa 2022 impamvu ya mbere yatumye menya ko byankoraho nsohoka muri iyo nkambi nyinjiramo nayinjiyemo inyuma yanjye nta bantu mbona nko muri metero nka 100 ngahe ariko ngiye gusohoka mu nkambi ngo nsubireyo nitahire inzira nayo nturutsemo nasanze yuzuye abantu ifunze hari hasi ku gatenga abahutu baje nyiri kwica bamaze gukorakorana ubundi yewe nza nasize bariho amagana ngo baze mu nama yo gutegura uko bari bwice noneho nanga kuyinyura iriya nzira yo mu bajanje hari ikibuga uyu munsi inyuma y'umurenge hari komine naho njya kuhanyura mpanyuze rero ngeze iruhande rwa komine neza nibwo nabonye abantu ba mbere binjira muri siprezi ari zihariwe abasore bafite amakarayi ndabonaga ari nk'ibintu binca mu maso ntamenye ibyo nitegereje bazanaga amabuye bakamena hariya hafi hari urwibutso uyu munsi baza biyegerezaga mu bibaza kuza gutera mu batutsi bari bari aho ngaho icyo mba ndakibonye intereye amaso hari ikibuga kirangirira ku ruhande rwo ruguru mbona naho haruzuye nk'uko nabonye rwa ruhare nanze kunyura ndavuga ni nkomeza kujarajara yonyine aba bahutu nabo simbizi abatutsi mvuyemo ndaje ndagiye none ndongeye ndagarutse mfunga umwuka rero nyura muri babandi hahandi rero nari impaguye uwo munsi nari ngiye gutanga abatutsi bari bahari gupfa nabagezemo ndabasuhuza bari abantu nzi tuziranye ntabaririza ngo uyu ninde barandamutsa ariko umugabo umwe wari urimo barusha n'ibigango niko nabyita muri iyo sore ngiye gutambuka ngo adorese nyine ngo ni cyakiri kijye gufasha abantu ngo ubuse kiragiye amereza umuhoro ndamubwira nti intwari ebyiri nazigirana ngo indi isi irihe mwereka bibiliya n'ubwo nzaho ngaho nari mfite bibiliya ariko kuko njye numvaga ntabyitayeho ntangira kuramutsa abantu ndamukanye na mubyara wa papa mubyara wa papa rero wihangana namufashe gutya bitamujonga umunwa ndamubwira nti ntambutse abantu sinshaka kujya muri dukomezanya dufatanye kuriya nko muri metero nka 50 tumaze gutangiza zigerahora tumaze kujya inyuma y'abahutu arakebuka ngo hangana nta uri bugukurikire wareka nsubire hatagira untango wa mbere yari afite impirizi bitaga nta mpongano y'umwanzi ahita asubirayo mpamva gutyo nibwo nabonye bikomeye icya kabiri cyanyeretse ko byari bikomeye nagombaga kubizira nkakimenya muri 2022 ngo haba hari umwarimu wari wababuriye mbere yanjye w'umuhutu abibwira umwarimu kazi ko baraye mu nama yo kuza kubica uwo muhutu baramwisha ngo banamwica nabi cyane niho rero namenye ko byari kunkora wowe nta kibazo nari mfite mu bitekerezo byanjye ntabwo mwibuka amazina ye n'uwo hepfo ngo za mpanda cyangwa se zahari baramwishe ariko umuntu abarije amazina muyakeneye mwazayamenye ndaza kubabwira turanyije ikiganiro uwo mwabaza ubizi wanabimbiye nuko nta kundi niyo mateka yacu nyine nta kundi no kujya tuyavuga uko ari gakwisi utekereza kujya gufasha bari abatutsi kubaho kugira ngo urebe ko hari abazaba ubundi wari ufite icyizere cy'uko bazabaho ni ukuvuga ngo burya umuntu arivukira n'undi akivukira ni ukuvuga ngo mu maraso yanjye ntabwo nari nakabonye n'aho bica umuntu ntabwo nigeze mbona aho bigize bica umuntu nabyirutse iwacu mbona turi mu mahoro
tubana ntazi uko umuntu yicwa gutungurwa rero no kubona umuntu ngo bamwice cyangwa bica abantu imbaga babica ikivunge buri muntu arivukira burya nta muntu ugira umutima nk'uwundi kuko hari abataragize umutima nk'uwanjye baba ibigwari batagize ubutwari bari kwemera ibyo bategetse bakabikora ariko ngiyewe byarananiye byarananiye wumvaga se bari abantu bazabaho numvaga bashobora kubaho kuko imana ni igitangaza kuko imana ni igitangaza nibuka ahantu twari mu nkambi mu kajivu ngarutse inyuma gato hari abatutsi benshi bari baratutse muri za komine Gikoro na Rubungo narayimbwira nti ntimuraraha ntimuraraha iri joro niba ndibakijije ejo amanywa ntabwo nzayabakiza ntabwo amanywa ejo ntimuzayiriza bagira inama yo kuva muri iyi nkambi barareba bimfitira bagenda basangiye inkotanyi ziri bashakije inkotanyi z'abaziri bahungireyo kandi kuko wenda wenda nubwo ntabazi ubwo wenda bariho abapfuye barapfuye ariko benshi ubu bariho nibuka ko nonye ngarutse inyuma gato aribwo bambwiraga bati se turasiga inka zacu nk'inka muzisige muzirekere bisambo bizibye inka n'umuntu ntabwo inka n'umuntu ntabwo bingana mukize amagara yanyu inka nimubaho muzashaka izindi nka se niziriho ubu ntibazi abaturage ntibari kubona inka z'ubuntu leta y'ubumwe irimo gutanga inka z'ubuntu gusa uwapfuye yarayibonye uwapfuye yarapfuye niyo mpamvu rero nababwira ntimukize amagara mukize ubuzima ni ukuvuga ngo rero njyewe ni ubutwari gusa niyumvagamo ubutwari bwo gukiza abantu ntitaye ngo ndamukiza wenda ngo azabaho cyangwa ubwo ukora ibyo ugomba gukora inshingano zo gukora neza gusa kandi ukora neza namwe n'ibyo mukora byose ntimugakorere ibihembo njye nyigisha abantu kudakora bashaka guhembwa urakora ugakora byiza ibihembo ubisanga imbere ibihembo ubisanga imbere urakoze tugarutse kuri muri kiriya gihe cya jenoside nibyo mubona uyu munsi wa none tugarutse ku bantu bapfobya jenoside yakorewe abatutsi n'icyo wababwiraga kuri abapfobya jenoside nakubwiye ko nigeze nkuganirira cyangwa nigeze kuganira nkubwira ko abapfobya jenoside buriya nabo ntibayobewe aho kuri kuri burya bijijisha babizi ahubwo babifitemo izindi nyungu bitewe n'uwo babibatumye n'uwo bakorera naho ubundi ibyo bakora byose barabizi barabizi ko jenoside yakorewe abatutsi ari ukuri barabizi ko ari ukuri abayobozi babigoreka batabizi ukuri baba bakuzi ariko baba bafite abashebuje baba bafite umwami wundi bakorera baba bafitemo izindi nyungu nicyo wabwira abana bato abana bato mpereye wenda nko ku bana bavutse nyuma ya jenoside abo bana rwose n'abaryaraha n'abaryaraha nibashaka bajye boza akarenge bameze neza mpereye nko ku bana b'iwanjye nta mwana w'iwanjye uza amoko mfite abana b'abasore b'inkumi ariko ntawe ndumva avuga ubwoko ntawe ndumva avuga umututsi abo bigana bose babibona nk'abanyeshuri nk'abantu ntabwo babonamo amoko urumva ko inyigisho z'uyu munsi ni nzima ahubwo abantu bapfuye muri nyagasani ni batwebwe b'abantu bo mu myaka ya kera b'abandi bagendeye mu moko n'abandi bakuru ariko abana bavutse nyuma ya jenoside nibo bantu bazaba abantu ubu bariga neza bakiga nta moko biga nta moko ariho n'abanyarwanda urumva rero nibo bazaba bazima kuko njye mfata urugero ku bana b'iwanjye nta mwana w'iwanjye ndumva avuga ngo umututsi cyangwa umuhutu ntibanabizi ko bibaho ubwo rero ngo mu ishuri ntabyo babigisha ntabwo bazi ko byanabayeho nibo ubwo rero kuvuga abana b'ubu bavutse nyuma ya jenoside nibo bazaba abanyarwanda bazima rwiyo ni cyo wabwira abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi hari amagambo navuze sinayasoza yose kuri pirato n'abayahudi bishingira ko amaraso ya yesu bazayabazwa amaze kuzuka abigishwa be batangiye kujya bamamaza iyo nkuru ba bandi bari bahagarikiye ko yitwa bakabyishyiraho bo n'abana babo barahaguruka barahagarara bacecekesha ba bantu ariko ijambo ririmo rikuru baravugaga ngo ntitwabujije kwigisha muri iryo zina murashaka kudushyirishaho amaraso ya wa muntu abahakana bakanapfobya jenoside ni ukugira ngo iyo babivuze ya maraso ya ba bantu yishe aramukomanga ndetse akanavuga ati nakomeza kuvuga nanjye aramvuga
narinzi ko byacicitse narinzi yuko babyihoreye none barongeye barabivuze buriya kwibuka kwa mbere ko natangira ndabyibuka ari nabahungaga hari abahutu bajyaga bahunga bakagaruka birangiye abashobora no kujya hanze y'igihugu bakajya hanze yacyo ariko abandi bakava mu duce bari barimo bakazagara kubera iki barabivuga kumva biramutosha ku mutima nibyo ngibyo rero ntari nasobanuye ikindi nabwira abantu bahakana bakanapfobya jenoside batandukanye jenoside y'abayahudi n'iy'abatutsi mbabarire bakorewe mu Rwanda mu 1994 abayahudi bayikorewe n'abadagi b'abanazi umwe wabo undi wabo ariko jenoside yakorewe abatutsi igihe 1994 hano mu Rwanda umuntu yicaga mu byarawe yicaga nyirarume yicaga nyina wabo yicaga bishkwa be abo bantu rero guhora tubonana tuganira nta mpamvu tutazavuga bya bindi umudage ari wabi ubudage umuyahudi ari wabi buyahudi ntabwo bazanahurira ngo yumve niba navuga ntazatekereza ko ari we ariko yewe nabonye n'urugero wenda reka mvuge ngo nabonye umuntu ujya kwica uyu munsi rero kuba ari ku musozi kuba yakumva nsubiramo ni ikibazo nibyo bimurya mu mutima naho umure rero leta yashyizeho inkiko gacaca abantu bacirwa imanza buriya nubwo aba ari ku musozi yaraciriwe ubanza igihe nawe yakirangije yaratashye ntabwo atuje ni icyo ngicyo kibabera kibi gituma bashaka kuzimangatanya ariko nk'aho mu Rwanda nibwira ko nta simbizi ntabwo babura kuko nk'igihe cyo kwibuka rege ubona raporo zije zivuga ngo hari abafatiwe muri ibyo byaha byo guhakana no gupfobya jenoside ariko baba bake cyane n'abandi rero nabo n'uri mu Rwanda yita andi mazina ntabwo yita amazina ye no kubitaho amazina abari bato rero bamenye uko ibyo tuvuga ari ukuri ko ibyo twahagazeho twarebye n'amaso yacu tubyumva n'amatwi yacu kuko bakwiye kuba abagabo bakabyirengera nigeze ubundi muri jenoside iwacu mu kwezi kwa gatanu byagaragaraga ko yarangiye abatutsi ba icyo gihe jenoside yari itaravuga ubwicanyi bwarangiye bari bibereye mu gusahura bari barangiye nta wabona gucaracara n'umwe nibuka ko brigadier wa komine yavuze ijambo rikomeye hariho kugenda batekereza ko kwa kana ko hari umuntu agasaka akaba atari kumwirirwa mujya mu ngo z'abantu musaka umuntu wamuhishe ubundi azamugira ate kwihorera umuntu wamuhishe azamugira ate ari nacyo kibazo cyari gikomeye cyane kuko hari kubera ko bari bazi ko hari umuntu nahishe uriya verariya nyine umuntu yaraje arabimbwira arambwira ati ko bikomeye ati brigadier yavuze gutya na gutya ibintu bizageza ryari naho rero bo bumvaga ari abantu babona nicyo nari mvuze cy'uwo muntu yazindutse mu gitondo kare aza kubohoza umurima w'umuntu twari duturanye w'umututsi twari duturanye duhana imbibi gutya wo mu murima mu kabande ndamubaza nti iwanyu nta yindi mirimo kuko yari umukobwa w'inkumi iwanyu nta yindi mirimo yo mu kabande mwagiraga si turayigira mwarangije kuyihinga atoya ubuze wamara kuyinga ukabona nyirabaraje icyo jambo ryibuka arambwira ngo aho namwishyiriye ndahazi ariko ikintu gitangaje uwo murimo warakoze igitangaza yarorokotse ariko icyo nshatse kuvuga buri wese yashaka kumvikanisha ko ari intwari yifumuza kuki uyu munsi babivuga ntahagarare hariya ngo abe unabyivugira ati nishe kanaka buriya hari n'abantu bagiye bafungwa bazira kudatanga amakuru neza ariko ari uko batayazi banavuze ko bishe abantu ari ukwirarira gusa no mu buhamya nareye numvise bwa Beya yavuze muri kariya gashuri kahoze ari segiteri avuga ko bahavuye ari bazima intera mwiza yanyu kubageraho bafashe urugi barakinga bavamo ntawo abapfuye bapfuye nyuma bahavuye ariko amakuru nari maranye imyaka 30 nuko bavuga ko ari intera mwiza yitwa 6 miliyoni ngo yagiyemo ngo yicamo abantu bari mu ishuri ngo akajya yurira abantu akarenga akajya kwicamo inyuma arenga imirambo amaze kwica agenda ajomba amacumu macumu urumva baramwogagizaga ko intwari cyakora kwica abantu ko yari yarabije ibyo rero uyu munsi kuki atari baza bavuga ngo twishe abantu buryo kandi rwose ikindi nashimangira bakwiye gutekereza ariya magambo abiri yo kuvuga ngo inkotanyi n'abatutsi bafite gahunda yo kuzatumara aho basanze tuwarete bari bacukuye bisanzwe idatinze ati dore icyo bari kuzaturuhamo
icyo kikaba ikibazo nkabaza nti uyu munsi ko zitabamaze zabuze imbaraga murakoze kwari ugusubiramo ngo nibonane na gakwisi nasanze hari ibyo duhuje biriya bigera kuri bine tavuga ngo niyo ninza kumubona bisanzwe nk'uko abantu bahura tudahuriye mu kiganiro byari kumfasha bikanezeza ntabwo ndi buvuge byinshi ndaza gusereza nyine kuri rya jambo navuze niba bibaye ngo uko ndisoma abakurikiye Enjoy Africa TV murabyumva nyuma y'ubu buhamya bw'aba bagabo biragoye ko hari ikindi kintu umuntu yarenzaho ariko reka mbaze gakwisi gakwiye hari ikintu waba waributse nyuma cyagiye waribagiwe yenda nkaba ntarakikubaje ukaba wumva wakivuga kijyanye na jenoside yakorewe abatutsi kijyanye na jenoside yewe umutwangiye hagiye hasa n'ahasibangana umutwangiye byinshi byarasibanganye ibintu nahuye nabyo ni byinshi gusuretse ko turi mu mahoro ubu turi mu gihugu cyiza turi mu gihugu cyiza twabaye nk'abarimo kwibagirwa abatwirukankanye ubu turi mu mahoro rwose leta ikomereje aha ngaha yazagira abanyarwanda beza mu myaka izaza nta gushidikanya izakomereza gakwiye n'iki kintu cyakubabaje kurusha ibindi muri jenoside yakorewe abatutsi ibintu byambabaje ni byinshi kuko cyane cyane aho nari ngiye kwiyahura nari mbabaye icyo kintu nibuka kubera ko iyo ugeze kuri stadiyo kwiyahura gufata icyemezo kandi kwiyahura witeye icyuma uba wababaye birenze no kubabara aho hantu harambabaje nari mbabajwe n'abantu bagiye gupfa ikivunge bagiye gupfa ikivunge ariko bwa mbere ngiye kubona abantu bapfa ikivunge narababaye birenga kubabara ku buryo numvaga ndimo kubiri nabiraga icyunzwe kandi ntaho nagiye ndimo kujojoba amazi umubiri wose kandi icyo cyunzwe nabiraga nyine numvaga ndimo kubira amaraso numvaga amaraso yanjye arimo kumeneka umubiri warangije gupfa icyo gihe rero narababaye icyo kintu cyambabaje n'ubu mbyibuka kubera ko nari ngiye kwiyahura kandi nari ngiye kwiyahura nabi mbabara kwitera icyuma burya ni ibintu bidapfa gushoborwa n'abantu bose ariko nari mbishoboye nari ngiye kubirangiza icyo gihe urumva ko nari mbabaye icyo bita kubabara kandi se nari nabuze ibyo ndya nta nubwo nari mfite n'amafaranga mu mufuka n'ibiryo nari nkibifite ariko nari nabuze amahoro urumva ibutsa abantu aho wari uherereye icyo gihe icyo gihe nari mperereye mu kaje vuba aho ngaho mu nkambi nicyo kintu cyagushimishije kurusha ibindi cyashimishije icyo gihe si cyangwa ubu haba icyo gihe kugira icyo gihe bwo nta cyanshimishije icyo gihe nta byishimo gusa nagaruye akenge inkotanyi zitangiye kumvura nibwo natangiye kwishima numva ngomba kubaho inkotanyi bavuga ko arizo ziri bunyice abantu badukinisha inkotanyi batubwira ko zifite ibitwi zimeze nk'inyamaswa bangezeho mbona ni abantu ariko bangezeho numva ntabwo bafite impamvu ntabwo nari mfite nari mfite ububabare nkumva ntari simbatinye ngiye kubona mbona ni abahungu beza banyisanzuraho turaganira icyo gihe natangiye kugarura ibyishimo numva urupfu ndimo kugenda nduvamo mbonye batangiye kumpa imiti bamvura icyo gihe natangiye kwishima ngo baguhaye niyo ugendana mpampa niyo ngendana nzajya mvuza bene wacu barampfunyikiye rwose barapakinga barampfunyikiye batujye uvurana bene wanyu aho uzajya bagize ikibazo barwaye malariya barwaye ibikiyoti bibafasha kandi zizi ko ari abahutu muzavura iyo miti yazo izavura buriya ngewe inkotanyi nazigiriyeho umugisha nazigiriyeho umugisha ngewe nyabwira abantu ngewe hari n'abo tujya twicara tukaganira buri wese dusubira mu rugendo umuntu yagiramo ngewe nkabereka urugendo rwanjye rwose naciyemo ko inkotanyi nazigiriyeho umugisha agatsima gazeho uyu munsi n'inkotanyi ni cyo kintu cyakubabaje kurusha ibindi muri jenoside yakorewe abatutsi muri jenoside nababajwe n'ibyariho biba muri rusange ndetse iyo nza kugira imbaraga nari kumera nk'uwo bita Mose warwanye kuri bene w'abakica umunyegiputa akamurenzaho itaka kubera ko yishe umwisirayeli wumvaga yo imbaraga nagirira n'ababahutu cyane ko uwo munsi kuri 2021 hari uwo nabibwiye 21/4 aje kumura mu rugo ngo tujye mu bitero
ibitero by'ikarama byari bitaravugwa kujya gushakisha abantu basigaye inyuma kuko abantu bacu bagiye bapfa n'abahunze inyuma cyangwa undi inzara yabaga yari yari ikarama kagaruka gushaka ibyo kurya uwo rero yazindutse mu gitondo asanga iwacu ku irembo none ari mpagaze akimbona nko muri metero zingana mirongo ninze tujye guhiga abatutsi ntabwo nari gushaka uwo mwawe maramaje muzi neza ko gupfa ari umututsi ugomba gupfa nta muhutu ushobora gupfa nakwereka inkumi n'imbi y'umuhutu ikibazo nuko ashobora kubaho ntiwibona ariko imana ni igitangaza nubwo icyari kivuze atari cyiza nibwo hakurya induru yo gutera ikarama yahise ivuga asubirayo ajya kwitegura ngo ajye mu bitero dukiranuka gutyo nari mbabaye ariko yenda utaza kwibaza agatwara umwanya munini utambaze n'icyashimishije buriya navuga ngo ibi byari bimbabaje gutyo gusa ariko nshimishwa n'uko nabonye umuntu warokotse icyo twita ubwicanyi ari jenoside uyu munsi kuko njyewe mbabona nemera kuva muri gikongoro nkajya mu nkotanyi njye mpita mu rwanda mu gikongoro hari hari mu bufaransa niko hitwaga muri zone turikwazi niyemeza kwambuka ngo njye mu nkotanyi nubwo nashaka kubana n'abahutu bene wacu cyane ko ugiye ntanahatinze nakomeje kujya ngenda ubwo rero ngenzi wacu nari nzi ko nuko kwicwa zicwa n'inkotanyi kandi ibyiringiro nari mfite 99% kwari uko zizanyuka ariko nkumva ngomba kujya gupfa nk'uko abandi bapfuye ntabwo twatekerezaga ko ari umututsi uriho ubwo rero mu minsi y'ibyumweru nka ni bibiri nibwo nabonye hakurya iwacu abantu bagenda baje kureba aho bari batuye navuye mu rugo njye kubasanganira numva ni igitangaza gikomeye cyane bakimbona tutaregerana bati nta soni ishahuje kudusanganira ntabwo bikiri bya bindi ariko umwe ahita ambaza ngo uracyari umurokore ntaramusubiza aravuga ngo ntacyo ntabwo birirwa nkubaza ngo kuva wowe urahazi kuva mu gatenga hasi Nyarusange itangirira kugera aho iherera iwacu mu bisi yaravuze ngo kuva mu gatenga kugera hano nta muntu twabonye niwe twabonaga yirukanka gahuje kudusanganira cyane ko namugiriyeho n'umugisha ku musozi nahabaga njye ibiryo bibisi kuko nta muriro nari mfite nta muriro nari mfite ubu rero bambajije bari bane barimo na konseye bari bamaze kugira konseye jenoside irangiye bambaza ubuzima rero mfite mbabwira ubwo buzima bwo kutagira icyo kurya njye ibiryo bibisi arambwira ati umuntu icyazo bigura ubusa namuhaye amafaranga 1,000 anyoherereza amasahani anyoherereza ibibiriti anyoherereza peteroli n'amafaranga nimba ari 200 yasagutse ibintu byose naguze nicyo rero navugaga ngo nabagiriyeho umugisha birashimisha ko mbabonye cyane ko najyaga nkunda kubwira abantu ko nazongera kuvuga ngo imana ya Daniyeli na Isaka na Yakobo nayo nkunda kubwira abantu bazajya mvuga ngo imana yarokoye kanaka yatumye ikarama hava umuntu muzima ubwo ni ukujya kubareba ntitaye ko akije cyangwa adakijijwe kwari ukugira ngo ampe ubuhamya bw'ukuntu yarokotse numvaga ari igitangaza gikomeye cyane ndi mu yindi si ahubwo kubabara mbabara ubu ngubu umwe no minsi hari ukuntu nkurikirana ubuhamya bw'abarokotse jenoside hari umwana w'umukobwa n'umudamu ku Kibuye nende nkurikirana ubuhamya bwe numva mu mutwe birivanze hari umuntu nahamagaye nturamfashe kiko byivanze mu mutwe nende karanyica iyo nibwo nongera kubibona bigaruka uyu munsi ukajya ubakusanije umuntu ariko abahutu abari abahutu icyo gihe babarire cyane kuko iyo ubona abantu b'abagabo 5, 6, 10 n'ubuhiri n'imihoro n'amacumu bahiga umwana w'imyaka 5 barangiza bagashaka guhuza ngo habaho jenoside y'abahutu umwana w'imyaka 5 bakamuhiga bakaza kurara amajoro bubikiye mu rugo batekereza ko uwo mwana ari icyo rero uno munsi birambabaza cyane nkumva afite agahinda ndababara rwose iyo nkurikiranye kandi abukurikirana bisigaye bingeraho mu buryo bworoheje ubu ndabibonaga gutya n'ubwawe nari narabubonye ntakuzi ariko yavuga iyo bibaye iwacu rero mpita ndeba nkava ngo reka numve ko bihuza n'ibyo nzi kuko iwacu ndabizi neza guhera nko kuri 16 kuzageza
inkotanyi zifata igihugu kandi icyo navuga iwacu abahutu barisanzuye hari kure y'inkotanyi zahageze bibereye mu guhinga mu gusahura nako bari barasahuye bari bagabana imirima hari umuntu warokotse ngo twabonanye bwa mbere ntabwo ari nk'uko muvuga izina yarambajije ngo abahutu mbishe ryari basahuye ryari bahinze ryari mu minsi ingahe yose kuko buriya abantu b'iwacu barokotse bari basanga imirima yabo yose yarahinzwe nimuhira batemaga amasaka bagahita bahingamo ibijumba ubwo rero narimbabajwe n'urupfu abatutsi bariho bapfa barengana dusoza ndare ko dusomera rya jambo ry'Imana urakoze kumfasha dusoza mbere yuko dusomera rya jambo ry'Imana watwibutse ukuntu wanyuze ikarama biri mu buhamya bwawe kuri Enjoy Africa TV ukuntu wanyuze ikarama bukeye baraye bishe urakoze nahanyuze babishe kuri 2021 anyura kuri 2023 ntabwo bukeye 2022 nahageze byambereye nk'umunsi mva kuburira abatutsi bari bari aho ngaho kubura inzira nanjye nishije yatumye impanyura kuko zahari izindi nzira zikikiye ku ruhande nahanyuze kubahazi guhera uturutse mu gatengu ugiye kwinjira mu isantere Karama imirambo mu nzira ukinjira hajya ku kibuga imbere ya kiliziya urumva nahanyuze nta n'umwe barakoramo ngo barashyingura kugenda kugera hariya kiliziya irimo ngo umushyashya yaho bita ku muyange n'uwo arayatanze ubuhamya twabihuje rwose neza 100% avuga ko bahanyuze ari imirambo gusa wararebaga ukabona birenze ibyo umuntu yatekereza ndetse nabyo byangiza umuntu ari nabyo nkunda kubwira ngo abantu mwarokoze jenoside murakomera ikibuga cyari cyuzuye ariko ubwo nibigaragara mu kibuga mu masaka hehe hose hariya hari huzuye utabona aho utambuka mbese bibaye ngombwa ukaba wakandagira ukitambukira kuko inzira nta kantu ka espace kari karimo hari huzuye imirambo umuntu wa nyuma yagarukiraga hariya inyuma yaho kiliziya nshyashya iri bungubu usa n'uwinjira mu kayira kajya nyine ku muyange aho ngaho niho umuntu wa nyuma bageraga nk'uri 5 cyangwa 6 harimo n'umudamu cyangwa se umukobwa bisa naho bari bamwishe yibereye uko yavutse reka dusomere rya jambo washatse ko dusorezaho sinzi uko ndi buryite nimba ari ugutongera nimba ari ukugira gute ariko ni kubahakana bagapfobya jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se bagashaka kwitatsa ngo ingaruka zababayeho reka nsome amagambo umuhanuzi Obadiya yavuze ku bantu bariho bica abisirayeli habamo igice kimwe ku basoma bibiliya ndahera ku murongo w'icumi urugomo wagiriye mwene so Yakobo nirwo ruzagutera gukorwa n'isoni cyane kandi kurimbuka kwawe kuzaba ukw'iteka ryose murongo wa 11 wa munsi wihagarariraga urebera gusa igihe abanzi bajyanaga ubutunzi bwe abanyamahanga bakinjira mu marembo ye bagafindira i Yerusalemu wari umeze nk'uwo wari uri muri bo uwihagarariraga arebera ngo dena kana karagiye imana yamubonaga nk'umwe muri abo ngabo babicaye wa munsi wihagarariraga gusa ntabwo ndiho nigisha reka nikomereze 12 ariko ntukarebere ku munsi wa mwene so umunsi yaboneyemo amakuru kandi ntukishime ku Bayuda ku munsi barimbutsemo kandi ntukababwirane ubwibone ku munsi bagizemo amakuba bwibone abatutsi babwirwaga cyane cyane nk'abagore n'abakobwa ati dore uko gisa ibintu nk'ibyo ngibyo nzi ko ayo magambo nagiye nyumva murongo wa 13 ntukajye mu irembo ry'ubwoko bwanjye ushatse bashyira ubwoko bw'abatutsi ku munsi w'ibyago byabo ni ukuri ntukarebere amakuba yabo ku munsi w'ibyago byabo kandi ntugasahure ubutunzi bwabo ku munsi w'ibyago byabo abahutu barabikoze ku batutsi 14
ntugahagarare mu mahuriro y'inzira kuhicira impunzi ze kandi ntugatanga abe bacitse ku icumu ku munsi w'amakuba yabo kuko uwiteka kuko umunsi w'iteka uri hafi uziya amahanga yose uko wagenje ni kuzagenzwa ibyo wagize bizagusubira ku mutwe aya magambo twayabwiwe na mwene data muri Kristo Yesu witwa Kayiranga Dismas muri jenoside ariko ibyo byararangiye abishwe barishwe baragiye ariko aratubwira ati aya magambo yaramfashije nibwo nari nyabonye bwa mbere arayatuganiriza ariko ubona ko bijya guhura n'ibyabaye yari umuhutu Kayiranga Dismas yari umuhutu wari iwacu Nyarusange niwe yatubwiye bwa mbere arayatuganiriza atwereka ibyabaye ibi rero nibyo njya kubwira ngo ni ingaruka zizagera ku bantu iteka ryose mu biganiro twagiye tugirana niganirira n'abantu cyangwa nuba no kuri Injo ya Africa TV mu hanyo bwanjye birimo navuze yuko niyo leta ya fungura abajenosideri bose akabwitira mu itahire yewe niwe uretse kwitaba bikora niyo yavuga ngo jenoside nta yabaye nimuhumure nimugende mwibereho nabayivuga bagashyira itegeko ribahane umutima w'umuntu wafashe umuhoro agatema abantu ntabwo uzamu kuhagararamo neza ngo atuze ntibishoboka ya maraso imana izabimwigaruye izabimwibariza iyo urebye mu migani igice cya 27:17 biravuga ngo umuntu uremerewe n'amaraso y'uwo yishe azahunga bicyoheye kugira umutangira ubona abantu badatuza mu mutima erega nabyo ni uguhunga niyo bahunga uvuze ko jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 nibyo abahunga uguhunga mu mutima abandi rero baragiye niyo bambwira ngo naze perezida azabe perezida w'u Rwanda ntiyabwo yakwemera kuko birevuga ngo azahunga bicyohe kugira umutangiro sinza amahoro bashakira umunyabyaha kereka kwihana nicyo gituma umuntu agira amahoro agatuza murakoze Imana ikomeze kubarinda no kubakomeza no kwihangana ibi tubivuga rimwe na rimwe tukanamwenyura ariko byari bikomeye nubwo nge nta wampigaga ariko narabirebaga ya wakoze cyane hari mahari gishyashya cyaje ntacyo nta gishyashya ibiganiro nabahaye nibyo yego abakurikiye Njoya Africa TV turabashimira duhora tubashimira kandi tuzirikana ko muri abantu beza kuri twebwe kuko nimwe mutuma dukora hanyuma twebwe kandi dukorera amateka gahamanye ndabona azamuye urutoki sinzi hari niba hari igishyashya cyo kutubwira murakoze uvuze abakurikiye Njoya Africa TV mpita nibuka akantu maze iminsi ntekereza mbere najyaga hari nkurikira uhamya nkarangiriza ngo sindebe muri commentaire nagira ngo mbwire abantu bareba ubuhamya icyo batazajya bishimira nimba ari imfura koko bajye bakosora badatukanye nabonye atari byiza kuko erega buriya umuntu atangiye kwita umuntu ikintu nubwo ari umunyabyaha n'umuntu hari ukuntu bamukosora utamututse murakoze nako ngako urakoze ubwo ntiwahita unavuga kuri za comment za bavuze kuri Pastor Antoine Rutayisire kuko ara telefone yarabimbiye batutse Rutayisire cyane ngo kiriya gipasiteri ngo hari na wanditse aravuga ngo afite umutima umuhagazemo ngo mudihaguramo ibyo yikeka narababaye nimba umuntu ateruye akavuga ubuhamya bwe hari n'abandi benshi nagiye mbibona bagatukana nawe baragututse kandi tukwa n'abantu batagira kwiye kugutuka ngo ntabwo uri umunyamwuga ariko ari kwiye wa kinyamakuru we ntabwo uri umunyamwuga bari kumivuze nawe baragututse niba atabikoze neza mukusore neza umubwire uti ntabwo ari uko ugomba kubigenza aho rero wenda kuri Rutayisire nubwo no muri commentaire nabishyizemo ndavuga ariko iyo umuntu avuga ibyamubayeho undakaza mutuka batari bari kumwe nimba afite nibyo amugisha impaka yazimugishije neza ariko adatukana baramututse ndababara murakoze bari abo akenshi ubusanga n'ubundi ari baba jenosideri n'abatashimishijwe n'ubuhamya bwatanzwe abo rero n'ubundi
ntago giye njya mbatekerezaho cyane ntago bajya bantwara umwanya abavuga ko ntari umunyamwuga byo nibyo nuko abantu ka gusa giye ntago ndi umunyamakuru giye ndi umufilmmaker giye nkora film YouTube channel nyifite ha platform ushaka kunyuzaho inkuru ntabona uko nyuza muri filme muri rusange rero niba hari ibyo ntakora neza ushobora gusanga hari n'ibyo nkora neza abo rero ababona rero ntakora neza niba ari abanyamwuga kenshi barakosora ariko nanone iyo umuntu antutse mpita mbona ubunyamwuga bw'aho buherereye n'uburere bwe ntago gihe mbitindaho kuko ubundi uri umuhanga iyo wize neza ubanira neza abo ubona urusha ubumenyi urusha ubushobozi naho iyo kuriya kuntu bigaragaza batukana bagira gute mba nabanyujijemo ijisho niko baba bareshya ntabwo babarenganya ariko bakoze kubahanura abakurikiye Enjoy Africa TV turabashimiye ko mwakurikiye ikiganiro kivanze n'ubuhamya cya Rudoviko Rui Gahamanyi na Gakwisi Herman Jenoside yakorewe Abatutsi rero ni ukuri kw'amateka y'u Rwanda reba ibintu byabereye mu majyepfo Jenoside yakorewe mu majyepfo ihuye aho ntarindi kabwo ni agace gato twavuze kaho twari duherereye usibye Ruyenda wavuye Kigali akarinda agera mu majyepfo hose aca ku ahantu hose yishe bica Abatutsi reba Herman mu majyaruguru muri komine yitwaga Mugambazi uri mu karere ka Rulindo Jenoside yahakorewe aho hantu hombi uko ari habiri usanga hose ari kimwe reka rero njye nshimira abatumirwa ba Enjoy Africa TV Gakwisi mwakoze cyane na mwakoze kudutumira Rui Gahamanyi Rudoviko narakoze namwe murakoze kumuzana Gakwisi nari nabonye mu buhamya mwemeye kuduhuza amaso ku maso arenze ko muzaduhuza bisanzwe kumuntu aha nimero y'undi ndi bakivuganira murakoze ariko nari nabibabwiye mwese ko muzahurira kuri kamera nabimenye nyuma ubundi mbisaba nari nzi ko ari nka nimero muri bume guhurira kuri kamera nabimenye nyuma niyo mpamvu mbashimira rero ko mwaduhuje mani baho umugisha turabakiriye kandi wakoze kudusomera ijambo ryiza ry'Uhoraho genda umwe mu bantu muri Jenoside yakorewe Abatutsi urabona hahandi ku kibuga narebye abahutu baje kutwica wari ufite imyaka ingahe nari ngiye kuza 15 ndabareba abo twiganaga ndeba ibihiri bafite ndaba ngumva rero mana undinde buriya buhiri bwa bariya abahutu nundinda nzabwira abantu benshi ko ndinze nutandinda uzareba ikindi kintu uzabera imana rero yarabikoze iyo rero nsomeye ijambo nk'iri mpita nongera kwibuka kuko nasabye imana kiriya gihe wakoze rero Jenoside yakorewe Abatutsi rero n'urugamba FPR inkotanyi arwanya rwo kuyihagarika byose ni ukuri kw'amateka y'u Rwanda ni uko turangiza kuri Enjoy Africa TV kuri Jenoside twagasigwa Leopolo kuri kamera ni David. Murakoze.